Turabasuhuje abakunzi b'amasomo yacu. Uyu munsi ni twazanye gahunda nshya nk'uko nabibabwiyeho ko kuri iyi channel yacu tuzatubazanira amatumirwa ushobora kuba yaza akavuga umuvugo, akavuga indirimbo, umuntu wese ufite impano akaba yaza kuri iyi chaîne yacu. Ubwo rero uyu munsi tuhatangiye, hari umutumirwa mushya dufite, yatwibwira akatubwira n'igihangano afite, hanyuma tugakomeza. Murakoze, amazina ni Mutatsimana Epiphanie, igihangano mfite ni umuvugo. Okay, ni umuvugo. Ese usanzwe ukora imivugo? Umuvugo wawe ni ubwa mbere? Watubwira? Umuvugo bwo ntabwo ari ubwa mbere, nsanzwe mbikora mu buzima bwanjye bwa buri munsi. Aha. Okay, ubwo rero ni byiza ko ya Muta Epiphanie yatuje kutureba kugira ngo nawe igihangano cye akimurikire ahangaha. Ese umuvugo wawe wawise ngo iki? Umuvugo wanjye nawise Rwanda nziza reka nkurate. Aha. Ubwo rero nta gukererwa, harimo ubutumwa bwinshi uko byagenda kose. Ndabashishikariza kugira ngo mukurikire uwo muvugo muvanemo inyigisho, noneho Epiphanie ashobora gutangira akatubwira umuvugo we, hanyuma ibindi turabimubaza nyuma, nta kibazo. Watangira. Murakoze. Umuvugo Rwanda nziza reka nkurate. Umusizi ndaje nzanye umutuzo, nzanye umuneza nemye rwose, nje kubabwira icyanshamaje, ndata u Rwanda rwiza gihugu cyiza, nsobetse inganzo nk'Abanyarwanda. Rwanda nziza imara agahinda, Rwanda nziza gihugu cyiza, Rwanda nziza wahanzwe neza, wahawe umugisha na Gihanga, wahanze iyi si n'abayituye. Nkunda u Rwanda njye rwambyaye, kuba nitwa umwana w'Umunyarwanda, ngenda nemye nk'Abanyarwanda, sinandavura mfata ibyo nsanze, Umunyarwanda wazira umugayo. Nshima cyane Perezida wacu twahawe n'iyaduhanze, wadukuye mu bwigunge adukura ibuzimu tujya ibuntu, atumenyesha mu yandi mahanga. Rwanda nziza reka nkurate, ndushaho kugukunda njyewe Rwanda, iyo ndebye aba bakerarugendo biyongera iyo bagusura, bagashishoza shenge uko uteye. Uragendwa na buri wese, Umunyarwanda we arisanga, umunyamahanga ntitumuheza, arishyira akizana muri byose, ari ni wo muco mwiza w'Abanyarwanda. Rwanda nziza reka nkurate, kuko ufite ibyiza bikuranga, bigutatse shenge n'abagutuye, harimo ibirunga n'imigezi myiza, pariki nziza n'ayo mashyamba. Inzuzi zisuma zisanga u Rwanda, impara iharanira ubumwe bwacu, utunyoni twiza twa burakeye, ingagi zibaruka ni buri munsi, ibyo byose biragutatse. Njya mbona abantu bagendagenda batembera baza mu Rwanda ngo barebe uko twitwara, bagasanga dutekanye muri gahunda ya Sura u Rwanda. Bati iyo twitegereje mu Rwanda dusanga u Rwanda rumeze neza, baratwakira neza bikadusaba, tukabona neza ibyo twifuza, tugahora twifuza kuba mu Rwanda. Rwanda nziza ndacyakurata, sinteruye ngo nkuvuge nabi, ngo mvuge nabi n'uru Rwanda, kuko amajyambere mbona iwacu yiyongera buri munsi. Rwanda nziza iratwa na bose, na ba bakambwe wareze neza baragutaka cyane Rwanda rwabo, ibyo bashaka babibona hafi, ubu bakataje mu iterambere. Rwanda nziza reka nkurate, ishyire wizane muri byose, ushishoze ushire agahinda, nta ntimba mu Banyarwanda, icyomoro cyabaye igihango. Ntitwabaho nabi nk'Abanyarwanda, abayobozi bacu batuba hafi, batuyobora neza nk'Abanyarwanda, badushakira ibidutunga, cyane cyane abatishoboye. Ndacyaguhunda ibisigo Rwanda nk'ibyo Kagame Alex yaguhunze, kuko nyakatsi yacitse mu Rwanda, umutekano iwacu warasagambye, ubu uragendwa na buri wese. Hari ikindi nkunda Rwanda, amazi meza ubwo kuri bose, uburezi budaheza twarabubonye, ikoranabuhanga riba mu Rwanda, ntawe ugiheranwa n'agahinda. Reka ndate na Leta y'u Rwanda n'Abanyarwanda muri rusange, bashimangiye ndi Umunyarwanda, ivangura ricika mu Banyarwanda, umuco dusangiye uraturanga. Rwanda nziza nkukumbuza abawe bagutaye, Rwanda nziza nkukumbuza abawe bagutaye baguta mu kaga, bicaye hirya iyo mu mashyamba, mbabwira nti nimugaruke iwanyu, murisanga mu rwababyaye. Rwanda nziza warajijutse kuko wigiye ku mateka ugaca iteka ryo kudatana, ngo udatana n'Akanyarwanda ahubwo wimika kwiyunga. Nkaraga ubwonko nsubira ubundi ntekereza cyane kuri uru Rwanda, neguriye umutima wanjye utera iteka utekereza uru Rwanda, nkatekereza cyane n'Abanyarwanda. Rwanda nziza nkuraga abawe, bamwe badutanze kubona izuba, mbashima cyane aho bari hose batubyaye badushyira heza, ndavuga mu Rwanda rwa Gasabo. Rubyiruko rero imbaraga z'u Rwanda, twubake u Rwanda rw'ejo hazaza, dukore cyane nk'abatubyaye, bongere ubwiza bwawe Rwanda, bakore cyane rwababyaye. Nkurage nawe nkuraga heza, nkuraga u Rwanda ruzira umwanda, kibondo cyanjye nkunda ngwino, nkutoze cyane kuba mu Rwanda, uzabitoze amashami yawe. Munyarwanda akunda u Rwanda, akunda u Rwanda ururaga abawe, ndi umunyarwanda ibihame iwacu kuko duhuje amaraso twese twitwa abana b'Abanyarwanda. Rwanda nziza njye mvuga nemye, Rwanda nziza uhogoza benshi, Rwanda nziza y'amata n'ubuki urangajwe imbere na perezida wacu, ntuzahinyuke mu mahanga. Sinasiga ngo nsige ntasize izina kuko narihawe nkibona izuba, maze ndihabwa n'umunyarwanda, andaga cyane kuba mu Rwanda, none Rwanda nziza ndi kukurata. Reka ncumbikire ahangaha, ararekwa ntashira murabizi, si ukubasiga nzasubira, Rwanda nziza reka nkurate, nzahora nkuratira abawe. Wow.